ezo pesa sha kwaraburanye pe ko kuva wafata za nimero pana utampamagaye aho sinakubwiye ko mfite umu sha umva nawe rwose arambwiye urampamagara urabona ngiyewe nubundi mugabo wanjye akunda kureba muri telefone ha nubwo nigeze seviga nimero zawe nahise nzikuramo ntegereza ko uzampamagara ndagutegereza ndakubura numvaga nkukumbuye cyakora mani guha umugisha ko mpamagaye bakoze Mpanda uramuzi ubundi se Mpanda mva nakubeshye nta muntu urimo nuko nyine ari umugabo muntu aba yarashatse umugabo se umugabo yirirwa mu masengesho ubujojo bundi aragenda akabyukiramo akazi ijoro ryose igicuku cyose akubita ibitabaho ngaho sha naho ubundi aha tuzabonana tuzavugana sha ya utazansengera nawe dore ni nayo yose kuko turi n'abakiri sha naho ubundi nibyo nakubwiraga ariko nta mugabo murimo rwose ariko ba mu rugo sarahaba ariko byaranyobeye ubungubu nyine nuko nkizwa nkihangana ubundi agakiza ni kubona kamfashe gusa nta kundi nabigenza gute se handa se mugabo mu rusengero bahehe urahehe zaba mbarirwa ibyuriya mugabo nawe wumva ibintu byose twaganiriye nakubwiye gusa wowe ko wabyumvishije wumvishije mfite umugabo ko nta mugabo mfite n'icyitiro ariko nta kundi nabigenze none se ku ijambo ry'imana ritubwira ngo ubaho byose tujye twihangana dushime ubwo nyine nashimye uwo mugabo imana yahaye nta kundi buriya tuza urambwiye ntacyo tuzabivuga naho ibyo bintu tuzabivuganaho reka buriya Mpanda aragenda aba mu masengesho arajya kubona nkabona nijoro araje iby'ibitabo buhe cya mu gitondo akongera yagoko mana yanjye gusa ntabwo twavugana ibintu byinshi kuri telefone ni kuri telefone ibyo bintu tuzabivugana buriya telefone nayo unarinjajwa tuzavugana aho duhuye sawa kupa nkupira urumva njye nananiwe gukupa wese wamukupye akose warundi inyuma nsanzwe ngendana nawe none se ubungubu izo turute hazize kwishimikishwa nkaho uri inyangamugayo zikwigira umuntu w'umutagatifu ariko marise uzi ko ntari nkuzi w'ubupagane bugeze aha ese ubupagane ni ubuhe uyu mugore twagendaga tuganira ubu mbi ndi umusazi nyine gusa uyu mumama twagendaga tuganira ntabwo uzi ko nkora umurimo w'imana hariya ku rusengero yari arimo ambwira uburyo uyu munsi atari buboneka nanjye ndimo mubwira ko ubwo ndemera nihanganye n'umumama wavuganaga nawe umumama twavuganaga ni ukuri ni ukuri kuvuga umumama twavuganaga ako Mpanda ubu bintu ko ntari mbikuziho ko najyaga mpaguruka nkigendera uwanje inyuma kumbi wambaye neza wambaye ikanzu nziza naguze amafaranga ugenda uvugana n'abagabo ese wagize ngo ibyo wavuze byose sinabyumvise ese marise niba koko ndi ntakigenda ndi jushu ntacyo maze kutabimbwira cyangwa mana yanjye ibyo bintu ndabivuze uvuga ngo ndi gafirita se sinabyumvaga aho se marise ko nakwizeraga ibi bintu byaje gute koko
Marise urambabaje sinari nziko mu buzima wambe mukira bigeza urambe mukiye urambe mukiye nakureka nkubwiye mama ngo numugore mwavugana ibishyizemo ni ibikize ibintu wakwihanganye kubizi neza ko nta wundi mugabo wakwita nta n'ubona gusinzira ntabwo ari ibintu twasezeranye ariko muri njyane uranarize Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Reka nkubwire ndakumva Titwashakanye dukundana Dusa nago dukundana n'ubundi None se Niba unkunda pa telefone ya Tabana yange ntayo ndi bugufi Uko ni yawe sinjya nyirebamo None ukuri kwawe kuri he Hoya hoya wigira ibindi bintu kanda Bisise nkanze Iyi telefone ko ari yanjye ndimo kureba ku gihe. Ese konje uka Oya. Uko se ha? Telefone ko ari yanjye, telefone wayishaka iki? Telefone yonje nyikwaka. Oya ngiyifata. Si ngiyi. Ntayo nshaka, telefone se ko ari y'umuntu kuri iki telefone ni. Oya, uvuye mu rugo wambaye kanzu nziza. Uragiye ngo ugiye ngo ku rusengero. Ugeze Ako mbiyo telefone. Telefone ntabwo ndi buyiguhe. Nyagasa. Ntabwo ndi ubuhe rwose ntabwo nyiguha ntabwo nyiguha njyewe nari ndimo nganira uganira ikize abagabo mwavuganaga nabumvishe ahubwo nshaka kumenya umugore dore ndamitira wa mugore tujya dukorana nyine domitira ngaho yifate umpereze izo nimero ndebu domitira domitira se ko ampamagaye njyewe niwe wampamagaye nyine ntacyo ntabwo nzi nimero ampamagaye nyine yizane tuyireba yaba yitiye Niba yitiye umuntu w'umugabo wakumva ari umugabo witabye ubwo urumva ibyo bintu ntaba mbigendeyemo wenda domitira arayitiye ngaho akira mbwirwa n'iki ko domitira atayitiye ayizana nta kibazo ndabyemera yitiye umuntu w'umugabo ibi bintu byaba ibintu birebire ngo iki hashobora kuba yitiye umuntu w'umugabo kuko n'ubundi ntabwo yampamagaje ntabwo yampamagaje nimero ye ntabwo yampamagaje nimero ye reka nkubwire Marcel niba ushaka ibintu byoroha pa telefone yawe ndebe umuntu mwamere ku telefone ndi buyiguhe Nose telefone gutwaye iki kuyinga Nge mbwirwa niki icya mbere cyo ibintu vuze bintu domitira umva domitira ampamagaje nimero itari ubwiye ngo ndi nta kigenda ngo ndi Ibintu zo wabyumvishije Wiki ngo ndi gafirita Beshera njewe ntago nakwita umugabo wanjye gafirita ibyo bintu nabivuze Utabivuga ntago nabivuze uvuga ngo nukujya gusenga gusa ngo ngira nte Aya reka nkubwire mbere. Na mubwiye. Wamubwiye ngo iki? Ngo tujye gusenga nitubangiza dukora umurimo w'Imana. Uzi ko ari byo bintu witiranyije? Wabyitiranyije nge namubwiraga ngo turarangiza gusenga nitumara gusenga duhite dukoropa rwa rusengero. Duhite dukoropa ibintu nk'ibyo mbese dutunganye urusengero na hari inyuma hose ahantu hose. Mba rero noneho Marcel. Uzi ikintu wumvishije? Noneho Marcel. Karandenda kumva. Niba ushaka ko tuba abantu tubanye neza, sibyo? Tuzi ko tubana neza. Ese kuyihisha? Umva ikintu wumvishije. Mpa telefone yawe. Uvu uko ibintu bimeze. Nyine mpa telefone yawe neza. Uzi ibintu wumvishije? Navuze ngo. Ntacyo mpa telefone. Wa mugabo. Mpa telefone. Oya, oya. Ako mpa telefone. Ntabwo ari. Ariko wampa telefone yawe. Ese bene ibiki ndi kubona hagati yanyu kandi? Ibiki? Nase mwema muri ibi. Sora uzi. Umugabo nahagurutse mu rugo urumva hoya witanguranwa reka mbimubwire waretse nkavuga ibyanjye nawe ugiye kuri bubivuge ibiki suri bubivuge
nzanganira na wa mama harya wa mama domitira ku rusengero ntumuzi tujya dukorana mu rimo w'Imana ngo gukubura urusengero mbese ya masuku dukora yose ku rusengero umva mu na muremure wa undi hari kinyuma umuntu ukuntu byagenze yagize ikibazo uyu munsi ni twari gukora I'm going to go to the house. Tabizi banibere gushaka imana masenge yego ese kuhigima ibyavuze byose sinabyumvise baba yariko pe noneho ngewe namuje inyuma agenda avuga ngo ndi rubyogo gure no urasteka sukajya ngo birashimisha ngo iryo jambo nari kwisa rubyogo mana ya Nazane telefone yiye akira nta kibazo zone yo telefone nimero reba nimero irimo hejuru tuyihamagara ariko oya na yampamagaje telefone bishoboka ko yateye n'umuntu w'umugabo bari bahuriye mu nzira oya nta kibazo turamusobanuza sibyo oya nayiza niba ruko bimeze aho none se kutangiye kuyimana amusobanuza ibiki noneho yivere none se ko muri kubipa nyine reka oya zani yo telefone noneho ngewe noneho mwese ntayo nongera kuba niba ruko bimeze none se ubwo ari kubihakana ntuhise ubibona ariko nibuze ko wiyizeye wowe zani oya ntayo mbahaye kuko yemeye kugutura ibibazo bikemure nta telefone yanjye mu haiko we aho nyine wowe zana tubire oya nibubyizeye ariko zani yo telefone hoye oya kubera icyo ushaka kubera icyo ushaka I'm going to go to the house.